tumaze iminsi twiga guteka amafunguro atandukanye. Hamwe muyo twize twize guteka umuceri ku buryo butandukanye. Uyu munsi rero ngiye gusubiza abandi bavuga bati ese Isabelle nta kuntu watwereka n'uburyo twateka imboga zitandukanye cyangwa amasosi turisha wa muceri. Ubwo n'amasosi nayo nzayategura, ariko uyu munsi ngiye kubereka umwe mu buryo watekamo imboga zikaryoha ukazirisha wa muceri cyangwa se andi mafunguro wateguye, cyaba igitoki, ibirayi, ubugari, kawunga n'ibindi byose wifuje gufatisha ayo mafunguro. Turareba rero uburyo wateka amashu ukayateka nta mazi ushyizemo, zikaba ari imboga nziza warisha andi mafunguro yose wateguye. Ni twese pe dusenga Imana, nkwifurije kuvuga neza ndetse wo ukunda Hot 250 TV, nizere ko umeze neza kandi gahunda zawe uri kuzikora zikagenda neza, ukarya neza ibyo wateguriye mu rugo iwawe. Ikaze rero mbereke uko bategura ayo mashu ndetse n'ibikenerwa. Aza gukenera nyine ishu ishu cyangwa amashu bitewe n'abantu ugiye gutegurira, n'igihe yaba amashu nyine rikaba irirenze rimwe bitewe n'abantu ugiye gutegurira, niba ari nk'ibirori wakoresheje cyangwa se ibindi bitandukanye bigatukenera gukoresha amashu menshi. Dufite rero ishu rimwe ahangaha, dufite ndetse na poivro, dufite igitunguru cy'umutuku, dufite inyanya, dufite karoti, dufite sereri ndetse na tungurusumu. Ibi byose ubona ni ibirungo by'umwimerere ushobora no guhinga rwose mu karima k'igikoni bikaba tayari. Amashu wayahinga, karoti, puwaro, puwavuro, ibitunguru, inyanya, tungurusumu byose wabyihingira. Nta bindi birungo tuzakoreshamo by'amafu cyangwa se ibindi bitari naturere twihingira iwacu, turakoresha bino bisanzwe. Ni imboga nziza zidufasha mu bijyanye no kwirinda indwara ndetse no kongera ubudahangarwa dukoresheje nyine aya mafunguro atandukanye. Iyo rero umaze kubona ibikoresho uratangira ukabishyira ku murongo. Kubishyira ku murongo no kubikata, ukagenda ubikata ubishyira hamwe. Rero bya birungo byacu, reka duhere ku gitunguru cy'umutuku tugiye guteka mu mashu. Kata nyine bitoya kugira ngo ifunguro twatesa ryo riza kugaragaramo cyane. Ubwo ifunguro tugiye gutegura kubera ko ari amashu niyo ari igomba kuza kugaragaramo cyane, ntabwo ibitunguru bigomba kuba biri kugaragaramo cyane, ariko ugomba kubishyiramo nyine ya mpumuro y'igitunguru tukayibona, ndetse na za ntungamubiri dukura mu gitunguru tukabibona muri iryo funguro. Ntabwo ari ngombwa rero mukate binini ngo bize kuza kuba bigaragara mu mashu. Ukata ibitunguru bitoya, maze kubikata ushyire mu gasahani kamwe n'ikizo gukata n'ibindi bikoresho ngiye kukwereka. Kata karoti. Karoti zo mu mashu kugira ngo zize kuba zigaragaramo neza, urumva ni ibara ry'amashu, harazamo na karoti. Turakata rero karoti ku buryo tuzikata zikaza ari uruziga, uku nguku zikaza ari serikire. Mugiye kurya rwose urabona ko agakaroti gasa neza rwose muri aya mashu. Nibutse ko ari amashu tugiye guteka nta mazi dushyizemo. Hari abantu bagiye bateka gutyo wenda kumva baryoheye, hari abateka gutyo bashyizemo n'amazi ukumva ntabwo aryoshye, ariko nukoresha uburyo ndi kukwereka mu gutekamo amashu azakuryohera biruseho uburyo wenda byagera bikuryohera. Uzabigerageza umunsi umwe ubiteke wumve uko bimeze, ni wowe uzihitiramo uvuga uti nzajya mpora nyateka gutyo cyangwa se bizahindura. Ese ko nzabereka n'ubundi buryo amashu wayateka rwose ukayahindura ibara, umuntu wenda udakunda ibara ry'ishu akaba yayarya avuga ati utuntu wateka ni uduki. Ubwo kanda subscribe niba utarayikandaho kugira ngo iyo video izakugereho rwose mu ba mbere uyibone ukuntu ayo mashu azahindura ibara. Turakomeza rero dukate karoti zacu kugeza zirangiye. Iyo zimaze kurangira nazo zishyira ku gasahane. Yego, ni byiza kandi ko utihererana ubumenyi mu gihe wawumenye kuri Hot 250. Umuntu utarayimenya nyabona mukangura umubwire uti wisinzira, kandi hari televiziyo ukorera hano kuri YouTube idufasha mu bijyanye no guteka tukamenya inteko ku buryo butandukanye. Iyo ugenda uyikatamo duto duto maze kuzikata
pavuro nazo turazishyira ku gasahane. Kizo no gukata seri mashu yacu araza kuba rwose ahumura ku buryo n'abaturanyi bavuga bati runaka hari akantu bakaranze kameze neza kubera ko agasereri rwose bigashyize mu biryo karahumura uretse ko ari n'umuti mwiza ku bantu bavuga bati njya ibiryo byatuma mbyibuha cyane burya sereri ni umuti wo kunanuka ndetse kuba ari ikirungo turazishyira muri pavuro kuko ziraza kugera muri mwe muri ya mashu turi gutegura ukurikire video kugeza ugerangije kugira ngo hatagira etape igucika wabikora ukabona ntabwo aryoshye cyangwa se ntabwo abaye nk'uko nabikubwiye impamvu ngiye kuzirapa ni ukugira ngo zize kuduha umusosi umusosi umeze neza kandi ntizibe zigaragara nk'ibintu binini biri muri ya mashu ugasanga isura y'ishu yahindutse inyanya urazirapa cyangwa se ukazisya nkoresheje buno buryo bwo kurapa kuko byakorohera buri wese kuba yagura kano karate ubundi ni byiza ko mu gikoni uko umeze kose aka ntabwo ugahenda rwose niba akagura menshi wanze ari 500 uba ugomba kuba ugafite kuko hari ibintu ukenera nko kurapa mu gihe udafite agasekuru gasekura tungurusumu rape urayikoresha mu gihe ushaka guteka umuceri mo karoti cyangwa ibindi bintu udashaka ko bigaragara cyane karoti wazirapa inyanya rero nazo turazirapa ubundi ku runyanya nta kintu ugomba gukuramo ngo amaso y'urunyanya ngo igishishwa cy'inyuma uba ugomba byose kubitekana kuko niho intungamubiri nyinshi zibera inyanya rero tumaze kuzirapa ubona ko ziri buze gutanga umusosi umeze neza cyane tumaze kuzirapa turakurikizaho gufata tungurusumu tugende tuzikatamo uduce duto duto ariko hari umuntu udakunda kubona wenda cyangwa ukumva tungurusumu ayihekenye mu biryo ushobora gukoresha rape tungurusumu ukayirapa ariko ngewe ndi guteka mu mboga tungurusumu nkunda kuyikatamo tuno duce kugira ngo ize kumvikanamo n'uburi no kuyirya ukayikata byose ukayirangiza kuko tungurusumu yo igira akamaro rwose cyane ku buzima wareba muri video nabanje gukora ivuga kuri tungurusumu ukareba akamaro kayo ku buzima bizatuma rwose mu mafunguro yawe buri munsi tungurusumu itagomba kuburamo zo rero urazishyira ku gasahane dukurikizeho gukata amashu gukata yashu genda ukatamo duto duto genda ukata amashu matoya rwose hano mu guteka amashu uyamfurume wifuza kuko ari buze gushya afite niba ukata tuno tureture gushya yego niba ukata binini niba ukata ukagenda uyakatamo kare biterwa n'uko wowe wifuza ko amashu yawe uri buze kuyategura rero iyo umaze kurikata dukurikizaho kujya mu gikoni nkakwereka uburyo uriteguramo rikaza ari ishuri ryoshye ritarimo amazi twageze mu gikoni rero isafuriya wafatishije umuriro washyizeho isafuriya urangije ushyiramo amavuta ari buze guhisha aya mashu urangiza rero yamara gucamuka amashu niyo uheraho uhera ku mashu ukayashyiramo ishu iyo rireba gutyo warikase ubona nyine ryatubutse byabaye byinshi ariko ziri mu mboga uteka zigatuba ku buryo rwose ugatisha ukabona ryuzuye ikarato ariko wajya kwarura ugasanga waruye nk'igice cy'ikarato kubera ko rirahofa biroroha iyo umaze rero gushyiramo ryashu uragaragura hari abakoresha uburyo bw'usimbiza isafuriya nabwo barabukoresha nta kibazo kugira ngo wenda badashirirwa cyangwa se kugira ngo biborohere ariko reka dukoreshe uburyo bwakorohera buri wese kugaragura amashu ukayagaragura ari hasi ukajya uyazana hejuru kugeza igihe ugaraguye ukabona ko amashu yacu ntabwo agifite bwa bubisibisi ahubwo yatangiye guhokwa no mu ngano ubona ko yatangiye kugenda agabanuka ubona ko ari kugenda nyine yoroha kubera umuriro uri gukoresha kandi ugakoresha umuriro mucya mu kuyakaranga
kugira ngo cyashiririza ikubaga cyangwa se agakadahiye. Gusaba rero umuriro mukeya kagaragura. Urabona amavuta amaze kwivanga muri ya mashu hose apfundikije. Apfundikira ategereza. Dore n'amashu ukayacunga. Hanyuma ukayagaragura ufunze urugaragu ureba uko ameze. Ikigero uragishyemo tugomba kongeramo ibindi birungo. Turahera kuri karoti. Turazishyiramo karoti tugaragure cyangwa se tuvange kugira ngo za karoti nazo zibanze zorohe. Karoti zitinda gushya. Dushyizemo kuvanga ubone ko rya bara rya karoti ryivanze n'amashu. Yego. Ubundi wongere upfundikire kugira ngo karoti nazo zibanze zorohe. Muriro uzigereho. Mbere yuko umaze akanya ushyiramo za puwavuro ndetse na sereri. Aha ngaha rero ibindi dufite ntabwo bigora gutya cyangwa se ntabwo bitinda gutya. Uravanga. Yego. Uvange sereri, puwavuro na ya mashu arimo karoti. Umuhumuro hano utangira rwose kumvikana. Ngira ngo mani umwamuri kubyumva ko byatangiye guhumura. Ndetse dushyiramo cya gitunguru kiri kumwe na tungurusumu. Ameze bigaraguza. Uba witonze gushyiramo umunyu kuko iyo ushyizemo umunyu hakiri kare mu mashu hahita hazamo amazi ugasanga byagenda ushyizemo nyuma ntabwo bihiye neza. Uba witonze ukabanza ukabishyiramo rwose ukagaragura. Inyanya zo zijyamo amashu ari hafi gushya kuko twazira ati ntabwo ziri butinde gushya. Yego. Ubonye rero bya birungo bindi dufitemo byamaze nabyo gufata ku muriro. Inyanya nizo tugiye gukurikiza tubigenza. Rero inyanya uzimenamo gushya hagati mu mashu basa nk'aho zishyiramo hagati gushya. Turapfundikira turagaruka kuzigaragura kugira ngo zishye nazo. Nyuma y'iminota mike rero za nyanya turazivanga na ya mashu. Komeza uvange kugeza igihe uboneye ko inyanya zacu zivanze n'amashu. Aha rero ibyo biri kuvanga utegereje ko ibara rihinduka mwabibona niko amashu yacu yatangiye gusa neza cyane. Aha turashyiramo umunyu. Umunyu ujyanye n'amashu dutetse. Uringaniye mbese utari mwinshi. Umunsi ugaragure. Umunsi ugaragure rwose. Urabona ko rwose asa neza. Wateka umuceri ukibyinwa, wateka akawunga nuko. Sasa maze kuvanga ya mashu yacu banyanya n'ibindi urapfundikira kugira ngo byose bibanze bishye gukomeza kugaragura kugeza igihe amashu ubonye ko ahiye. Aha rero aho ugeze hano amashu yacu yahiye yatunganye rwose. Karibu karibu yawe. Noneho tujye kumva uko ameze. Amashu rero twateguye yumutse nta mazi yamaze gushya. Murabibona ku ifoto ko asa neza. Karibu rero karibu dusangire. Amashu aryoshye, amashu ameze neza rwose, amashu yuzuye intungamubiri. Araryoshye rwose.
aya mashu nayo iraryo kirye iminwe ndabashimiye cyane rero mwese twabanye mu kiganiro cya none twarebye hamwe uburyo wategura amashu atarimo amazi amashu yumutse kandi amashu aryoshye ameze neza cyane twarisha n'ubugari bw'uhano rwose wakoza kuri aya mashu kirira nta kibazo kandi nitaryo nitweze beze usenge imana nkurakiye kuza gukurikira ikiganiro kiza gukurikiraho kandi nkomeje kwifuriza ibihe byiza kuri wakanze kuri subscribe nawe utarayi kandi hore kanisere ko ugiye kwikora kugira ngo ibiganiro bindi bitazayigucika ibihe byiza.